Uyu ni umuyobozi wa polisi mu ntara y'Amajyaruguru CSP Francis Muheto avuga ko ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge mu rubyiruko rimeze nabi cyane by'umwihariko mu karere ka Musanze. Ibiyobyabwenge rero mu rubyiruko rimeze nabi cyane cyane bagera muri Musanze bikabageza ukundi rwose. Aba bana bicaye hano wasanga harimo abajya bajya ku mugongo w'ingoma. Mugongo w'ingoma murabuze ni ugutumura kaka gatuma ujya hano. Muri hano muri abanyeshuri mpayinga cyangwa se mushaka kuzagera ibyo mugeraho, ariko ndakubwiza ukuri igiye muri ibintu ntakubaho. Kuba muri aka karere ka Musanze habarizwamo amashuri yisumbuye ndetse na kaminuza arenze rimwe, bamwe mu banyeshuri bagaragaza ko ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge muri bagenzi babo ngo akenshi babikoresha kugira ngo bafate amasomo mu mutwe neza. Ubwo urasinzira mu ishuri uratangira kubona ibintu bidahari, wumva amajwi adahari nk'uko batubwiye abantu bakoresha amatransisi, usanga nyine bikukwicira amashuri yawe ntufata, uratanga imyanya ya nyuma. Impinduka zigomba kubaho nkuko uko wirwanaga nawe ntago ari uko bisanzwe bimera, ubona yahindutse mu mitekerereze ndetse no mu mikorere. Iyo mwabonye babinyuwe koko baratsinda njye uburyo nagiye mbibona wenda muri bagenzi banjye nasanze ibyo bintu njye ari ikinyoma, nta gutsinda kubaho usibye ko bibica mu mutwe gusa, ahubwo bigatuma badakomeza amasomo yabo bigatuma bamwe banava no mu ishuri. Mu biganiro byateguwe na Rwanda Catalyst 2030 byahawe abanyeshuri biga muri MIPC bigaragaza uko bahangana n'ibiyobyabwenge ndetse n'uko babyirinda, yabaragiye Ariete inzobere mu bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe agaragaza ko akenshi urubyiruko rwishora mu biyobyabwenge ngo rugamije kwivura. Urubyiruko dukunda kuganira cyangwa njyewe nahuye nabo, abenshi babifata kugira ngo bivure. Hari ubuzima yabayemo, ihungabana yagize akiri umwana, ibyo byose bikamuremerera akaba yafata ikiyobyabwenge kugira ngo amere neza. Hari n'ikindi mwarimu ugarutseho cy'umuntu yuko ashobora gukoresha ibiyobyabwenge kugira ngo aperforminge neza atsinde. Mu kurushaho kumvisha urubyiruko ko ibiyobyabwenge ari bibi ku buzima bwabo, Samuel Niyomuremyi Chairperson wa Catalyst Rwanda 2030 ashimangira kuko bazagenda baganiriza urubyiruko hirya no hino mu gihugu bizarangira uru rubyiruko rwitandukanyije burundu n'ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge. Ku ruhande rw'ibiyobyabwenge iyi ni campaign ikomeje, ni campaign y'imyaka igiye turi gukoraho. Mu by'ukuri nk'uko umuryango wacu Catalyst 2030 irimo kubitegura, ni uko nyuma y'imyaka icumi byibuze tuzaba twagiye mu gihugu hose, na ndetse byibuze tugatanga contribution mu kuba twagabanyije iyo mibare y'abana cyangwa se urubyiruko rufata rukoresha ibiyobyabwenge. Muri rusange mu bushakashatsi bwashyizwe ahagaragara muri 2015 bwagaragaje ko urubyiruko ruri hagati y'imyaka 15 na 35 muri rwo 52% rukoresha ibiyobyabwenge. Ni mu gihe muri abo abari ku kigereranyo cya 80% bakoresheje ibiyobyabwenge ngo usanga bajya mu bikorwa by'urugomo. Umuhoza Honore, Flash TV, mu karere ka Musanze mu Majyaruguru y'u Rwanda.